y'abanzi aba pasteri ntekereza yuko nge ntago navuga ngo amafaranga yabo y'amaturo yagenwe cyangwa se bemerewe nk'aba pasteri ngo wenda bayahe umuhanzi ahubwo ntekereza ko hakabayeho kubyigaho nacyo icyo kintu bakazagishakira urundi rwego bagize bagiha inkunga cyangwa bagize supportinga ku buryo kuririmba nyine nabyo biba bifite ikintu bimariye umuntu bikora n'itorero ribyemera bakareka ahubwo aho kugira ngo barwanye baririmbye bavuga bati mujye muririmba mugendera aho ngaho ahubwo bakabashakira urwego runaka rw'ikintu wenda n'igishaka kizaba ari igihembo kuko baraba bakoze nk'uko n'abapasiteri nabo bavuga bati mu maturo hagomba kugira ikivamo kikadufasha mu gihugu cya Uganda ni hamwe mu hantu maze iminsi ukora ibitaramo ariko ugize ugomba kubikora ngo bibyaze amafaranga wowe ubyumva ute usibye n'umupasiteri wo muri ADPR niyo yaba ari uw'ahandi aramutse avuga yuko umuntu yabikorera ubusa byaba bigoye cyane njyewe kuri jye kubyumva kuko nzi neza ko umuziki urahenda usaba amafaranga ndetse kuri muri iki gihe rwo birahenze cyane ku rwego ruremereye kugira ngo ube wabona indirimbo ifite nka video na audio byiza bijyanye n'igihe ni ibintu bisaba mu mafaranga ashobora kukaba akaba muri miliyoni ntibaza ko rero umuntu wavuga ngo wamara gukora indirimbo nk'uyishoyeho miliyoni hanyuma ukajya kuyiririmbira abantu gusa gutyo ukitahira keretse ufite nawe undi muterankunga atarayikura ku ahantu mu bice bya Uganda bita Imubende ubwo wenda aho na hafi ho meruka ariko uri umuhanzi abantu benshi bakunda mu Rwanda ariko gukubura mu Rwanda ni gakeya kuki ukunda gukora cyane hanze nuko ariho haba agafaranga oya ntabwo navuga ngo nuko ariho haba agafaranga ahubwo nakoreye mu Rwanda cyane igihe kitari gitoya ntaramenya ko hari abanzi cyangwa abankeneye nza kubimenya nyuma meze nk'umuntu watinze kujyayo ubwo rero ni ukuvuga ngo hariya ubu mu gihe hano tubara nk'aho njye mbifata nk'ibisanzwe hariya niho hakiri abantu benshi bambona ari bwo bwa mbere ku buryo umuntu ubona biba byamukozeho cyane bigatuma rero mvuga ntubu ni igihe cyanjye ngo nabo mpakorere mpageze ubutumwa bwiza cyangwa ni bya bindi by'uko wenda nta muhanuzi wabo ukabure ugasanga hariya yigeze kuko batakuzi cyane ariho ubona bari bakeneye cyane ubutumwa bwawe nje ntago ariko nabifata ngo mvuge ngo ntago ari ngo nta muhanuzi wabo kuko naha ngaha ndi ni iwacu n'ubundi kuko hano muri Boneza muri Rutsiro hano za Karongi na za Rubavu naho urabona yuko nabwo abantu baje kandi ubona babyishimiye nkatekereza ko rero njyewe iki igituma njya hariya wa mugani wawe hari igihe wakomeje uravuga ati cyangwa ni agafaranga iyo ushyize kuri balance ubona hariya bazamuraho nyine nk'abantu baba barakumva mva mu kindi gihugu basa n'ababiremerezamo ubwo rero urumva ku muntu ubikora nk'umwuga bigomba kuntunga amahitamo nyemeza ko kenshi nakorera hariya kubera ko mba mbona nyine hari ikivamo uko muje ku kintu twenda kuvuga hari bamwe mu bapasiteri mu itorero ryawe rya ADPR bavuga bati kuririmbira Imana umuntu agomba kubikora nta kiguzi ntagomba kubikora ngo bibyaze amafaranga wowe ubyumva ute usibye n'umupasiteri wo muri ADPR niyo yaba ari uw'ahandi aramutse avuga yuko umuntu yabikorera ubusa byaba bigoye cyane njyewe kuri jye kubyumva kuko nzi neza ko umuziki urahenda usaba amafaranga ndetse kuri muri iki gihe rwo birahenze cyane ku rwego ruremereye kugira ngo ube wabona indirimbo ifite nka video na audio byiza bijyanye n'igihe ni ibintu bisaba mu mafaranga ashobora kukaba akaba muri miliyoni ntibaza ko rero umuntu wavuga ngo wamara gukora indirimbo nk'uyishoyeho miliyoni hanyuma ukajya kuyiririmbira abantu gusa gutyo ukitahira keretse ufite nawe undi muterankunga atarayikura ku mufuka wawe ntekereza ko miliyoni nko mu manyarwanda niyo wayishoramo botike wakunguka noneho uyishoyemo indirimbo imwe ukwiye kuyiririmba ntugire ikintu ubona ntabwo byumvikana ariko noneho tugarutse kuri biriya ibitaramo akoreye muri Kenya muri Uganda wenda naha hose ushobora kuba umwe mu bahanzi b'abanyarwanda cyane cyane muri gospel bakorera amafaranga menshi ntabwo ibyo nabimenya kuko ayo abandi bakorera nabo ntibayambwira arijye nshobora kwibeshya nkaba ngo nkorera menshi wenda ahubwo nkorera make ariko icyo nemeza birantunze n'umuryango wanjye ugereranyije kugira ngo ubashe kuririmbira umuntu wenda ukabara kuvuga ati mu kwezi iyo byagenze neza nshobora kubona amafaranga angana gutya
Aya nabyo numva ntabivuga. Kuko hariho n'ukwezi gushobora kurangira wenda utabonye ikiraka ukirya ku ya mbere. Gusa icyo navuga nge muri rusange navuga ngo birantunze mba numva ayavamo ndanyurwa cyane cyane ko niyo mafaranga ya mbere kuva mbayeho nakozeho yitwa kari menshi nayavuye mu muziki. Nta kindi kintu nini narakoze ngo mvuge ngo wenda ndabikompeta nayo nakoreraga ntarajya wenda mu muziki. Niyo ya mbere mbona rero ni nabyo bintu numva nakora byonyine. Umuziki umaze kugeza ku kimu buzima busanzwe. Umuntu wese yakora ibintu runaka avuga ngo nabikora nk'umwuga aba yifuza ko byamuteza imbere. Uwo muziki ni iki kintu bavuga uti kuva aho nahereye ho umuziki hari intambwe maze kugera aho umuziki wangishije. Umuziki wangejeje ku bintu byinshi ariko nk'icya mbere nge natangiye umuziki wenda n'urugero mba mu mujyi wa Kigali nkodesha nabwo nkodesha inzu y'amafaranga y'agaciro gake nibuka ko natangiye kuririmba ino ndirimbo yitwa Bose babireba nkodesha inzu y'ibihumbi bine nayo ibaza inzu y'ibihumbi bine mu mujyi wa Kigali yabaga itarimo na sima. Hanyuma uko muziki wagiye ungirira umumaro muri bwa buryo nakubwiye mvuga ngo nagiye nyurwa byageze ku rwego niyubakiramo inzu kandi mbere yo kubaka inzu ubanza kubona ikibanza. Kubona ikibanza rero wenda ugereranyije nko mu mujyi wa Kigali ntabwo ari ibintu bitoya. Ntekereza ko rero kuba umuziki narawukuyemo icumbi cyangwa se ahomba ndetse si byo gusa kuko icyo gihe navuga ngo nakuyemo wenda nk'inzu nabagamo ariko kiyari pariseri nini ngira n'ubushobozi bwo kubakamo no mazu twita ngo na manexi ku buryo nayavamo ikintu cyamfasha naba nakeneye nko gukora umuziki nkaba nayo amafaranga nayifashisha cyangwa agatunga n'umuryango wanjye. Urumva rero nimba naravuye ku rwego rw'inzu ya bine nkagera igihe nubaka iyanjye nkubaka n'izo nkodesha abandi kandi ngizanjye ntibazikodesha bine bazikodesha amafaranga ari hejuru niba atari ibanga amazu yavuye na manex ufite wenda tutarebye ku nzu ubamo akodeshwa amafaranga yose hamwe. Ntabwo navuga yose hamwe icyo nzi cyo nuko ni imiryango igera nko ku munani kandi ntabwo ikodeshwa kimwe bitewe n'uko itangana ubunini ariko hagiye harimo nk'inzu bankumba 50,000 60 kumanuka ntayirengeje 50 nayirengeje 60 na 50 amanuka mu munsi aho kujya hejuru ari amanex. Urumva rero kandi ntaganganye igiciro harimo n'iziri munsi ubwo urumva rero njye none umbwiye ngo mbibare numva byaba bigoye gusa avamo. Inzu yawe ubamo umuntu bibaye ngombwa yuko utagiye kuyibamo umuntu akubwira ati nikodeshe ubona yakodeshwa amafaranga angahe? Bo jewe na ngereranyije nkanjye uko mbibona ntabwo yabura kubona nk'200,000. Byumvikana ko wavuye mu nzu y'ibihumbi bine wakodeshaga ugiye noneho ku rwego uba mu nzu yawe yakodeshwa 200,000 hanyuma ugira n'inzu zikodeshwa zigera mu munani amanex agera ku munani. Ibyo bintu byose wavuze yuko ari byo bintu wagiye ukora mu muziki ariko noneho ufite naho nk'uko wagiye ubivuga ubuzima wari ubayemo uko byagiye bihinduka nk'iyo ubitekereje byose ni iki wumva wabwira Imana? Ikintu nabwira Imana nayibwira ngo ikomeze ineza intambwe kubera yuko mba mbona yuko n'ahatari aho mpageze byaba ari byiza ariko mbere yuko yibwira gutyo nyishimira ibyo mfite mbese aho ngeze nshimira Imana. Mbese Imana nayibwira ngo yarakoze kunkuraho narindi ikaba igize aho ingejeje hanyuma bibaye byiza ikanakomeza ikagera ahandi njyana ntabwo naganga kujyayo. Werukana rwo ku ivuko ryari ku ivuko buravuga kavukire nyine ahantu hatari ikintu meruka yo mu kwezi kwa mbere. Ubu ngubu urebye wenda aho umuziki wa gospel ugeze mu Rwanda uri byiza watangiraga n'aho ugeze ubu ngubu ubona itandukana riri he? Ubu ngubu ahantu umuziki ugeze iterambere ryariyongereye. Kera twakoraga umuziki wenda reka ndeke kuvuga ngo twakoraga wenda ndeke gushyiramo abandi mvuge njyewe njyenyine natangiye nkora umuziki nkoresha ibyo bitaga disketi ariko ubu hamaze umuziki umaze gutera imbere usanga amastudio yarabaye menshi kandi ukumva barakora ibintu byiza ndetse cyane ku buryo ubona ubu ngubu umuntu guhaguruka mu kuririmba ntabwo byamugora nka kera kuko studio ni nyinshi kandi zikora neza mu gihe kera zari nkeya kandi zitanakora byiza. Kuzamuka byaragoranaga iyo wakoraga indirimbo kenshi na kenshi ntiyavagayo nk'uko ushaka kuko njyewe naririmbye bugufi cyane n'igihe habagaho
kurikodinga mugendera rimwe byapfa mugatangira ariko ubu ngubu ushobora kujyana indirimbo kajya gukosora gaceje ukongera ubu kuri umuziki wagize isura nziza natangiye umuziki ryari natangiye umuziki ntangira kuririmba mu 2025 tugarutse ku kibazo nigeze gukubaza hari abapasteri bamwe na bamwe cyangwa se amatora bamwe na bamwe avuga ati muhanzi runaka kuririmba indirimbo zihimbaza Imana ku buntu ariko hari n'abandi bahanzi bavuga bati ko abapasteri bagira amatura bafasha kugira ngo babashe gukora umurimo w'Imana aricyo kibatunze bityo niba babyifuza gutyo ayo maturo nabo bajya bahera no kubanza kuko bafatanya mu rusengero mu kubwiriza ubutumwa ibyo ubyumva gute by'uko amaturo yakwiye gufasha abahanzi nk'uko afasha abapasiteri we kwirebaho we kutitya urebe n'abahanzi muri rusange iyo abahanzi abapasiteri ntekereza yuko njye ntago navuga ngo amafaranga yabo y'amaturo yagenwe cyangwa se bemerewe nk'abapasiteri ngo wenda bayaheho umuhanzi ahubwo ntekereza ko hakabayeho kubyigaho nacyo icyo kintu bakazagishakira urundi rwego bagize bagiha inkunga cyangwa bagize supportinga ku buryo kuririmba nyine nabyo biba bifite ikintu bimariye umuntu bikora n'itorero ribyemera bakareka ahubwo aho kugira ngo barwanye abaririmbyi bavuga bati mujye muririmba mugendera aho ngaho ahubwo bakabashakira urwego runaka rw'ikintu wenda n'igishaka kizaba ari igihembo kuko baraba bakoze nk'uko n'abapasiteri nabo bavuga bati mu maturo hagomba kugira ikivamo kikadufasha mu gihugu cya Uganda ni hamwe mu hantu maze iminsi ukora ibitaramo ariko ugize uhura n'ibibazo baragukubita barakunegekaza ntabwo ubwo iyo wagiye yo ba wikandagira mu Bugande wakikandagira usibye no kuba barankubise niyo bari kuba batarankubise ugenda ubona ibimenyetso ko ari ukugenda witonze ariko nanone ukabona nyine ni ibihe biba byaje kuko ntabwo byahozeyo byarifashe biraza cyangwa se wenda byabayeyo ntabizige mbimenye vuba aho ngiriyeyo urabizi nyine narahakubitiwe ubu rero kuhagenda nyine buriyo baravuze ngo utaranirwa garamye agira ngo ijuru riri hafi ubu uko najyaga mpagenda mbere ya burya ubu nsigaye mpagenda mu bundi bwenge hari amasaha ntarenza kimwe n'uko hari imyitwarire ntagira ni ukwirebera nyine hari ibintu bajya bavuga bati kugira ngo uririmbe indirimbo zizagere mu mahanga bisaba kuba uririmba mu zindi ndimi ubu umwe mu bantu bafite indirimbo zikunzwe mu bihugu bitumva ikinyarwanda harimo Uganda bene hari abanyarwanda bakibumva ikinyarwanda hari n'abagande bakibumva ikinyarwanda nk'igihugu nka Kenya kibamo abanyarwanda batari benshi cyane ariko ugasanga bakunda indirimbo zawe ibanga ryawe ni irihe rituma abantu nk'abo babasha gukunda ibihangano byawe kandi indirimbo zawe ahanini uririmba mu kinyarwanda nshyizeho ngo ibanga ryanjye byaba bibaye nk'aho ari imbaraga zanjye ahubwo ni amahirwe nanjye nisanze mbona abantu bantumira ntagutangariza ko njyewe bantumira mu rusengero ubu mperutse kujya kuririmba ahantu ngo ni mu itorero ngo ryabyitwa abagikuyu dushaka n'umuntu wumva ikinyarwanda ngo ansemurire arabura kandi waririmba ukabona barazizi ubwo rero urumva ntiwavuga ngo ni ibanga ntarihari nta muntu twari tuziranye bari bambonye mu rusengero rw'abantu bamwe b'abanyarwanda bavanzemo n'abarundi n'abanyamurenge barangije baravuga barantwara nkagira ngo wenda hariyo abanyarwanda naho tugezeho tubura udusemurira bisaba yuko mvuga igiswayire cyanjye nyine cyo nzi nyine kimwe umuntu aba yaragiye atoragura ndakivuga nacyo baracyumva turangizanya neza kandi Imana ihabwa icyubahiro ubwo wumve ko nyine no gukurikiraho no kunsezerera bansezerera nyine muririmbyi buri umwe mu bantu bagiye bavugwaho ibintu byinshi cyane cyane bakavuga ngo utanahari Theo yakoze ibi Theo yakoze ibi n'ibi akenshi ukajya mu itangazamakuru ukabisobanura ugasobanura wenda yuko byari ukubeshya ariko ibyo byose byagiye biba ntabwo bijya bituma ucika intege n'izihe mbaraga ukoresha njyewe kubera ko navuga ngo ikintu gituma ntacika intege ni ukubera ko njyewe nzi ikintu nshaka hano rero kumva amagambo cyangwa se kuba wabona ko hari imbaraga zishaka kuguhagarika mu byo urimo njyewe mfata umwanzuro nkavuga nti reka nkomeze nkore ibi bintu bindwanya nibura bindwanye nkora hari ijambo nemera nasomye muri bibiliya sindi buvuga ibice n'umurongo ariko ni inkuru z'uwitwa Nehemiya Nehemiya ngo yigeze kubaka inkike z'ahantu abasoma bazahumva ariko ni inkike z'i Yerusalemu ngo akajya yubaka anarwana akaboko kamwe kakubaka akandi kakarwana kandi yarazubatse arazirangiza nanjye rero mba mvuga ko ngomba kubaho nyine nzi yuko bitameze neza ariko ngakomeza ngashyiraho itafari njyewe ikintu gituma wenda navuga ngo sincike intege mba mbona ko ibintu nkora niko kazi numva nshoboye niyumvamo ncitse intege rero ntago nabona ikindi nkora
cyangwa nanagiye kugikora na jangura kutangira nari mfite aho ngeze nago mabugo nkubaka ibyo mfite kuruta kucika intege kandi kudacika intege biramfasha uko biri kose byakuvuzweho nubwo abarahanganye n'ibyo ariko hari byakubabaje niki cyakuvuzweho kikakubabaza cyane ukumva ko kuko kigukoze mu bwonko ikintu ngiye ikintu cyamvuzweho gikambabaza cyavuba nukumva itangazo rivuga ngo napfuye kandi ndiho nkabona n'amafoto yanditseho ngo ripu bikavugwa bati runaka yapfuye kandi ndi muzima narikanze cyane numva byanteye ubwoba ndanababara sinjya numva uburyo umuntu yafashe umwanzuro wo kubikora kandi atabonye umurambo nicyo kintu giheruka kumbabaza mu byavu amakuru waba ufite ku babikuvuzeho nta numwe tugarutse ku muziki wawe stile usigaye ufite isusurutsa abantu bariya abantu bakaraga umubyimba kuri stage bashimisha abantu innovation y'igihe wabikuye mu bihugu by'abaturanyi cyane ko nk'umuri kinyari biba cyane cyangwa ni ibintu watekereje uvuga uti mbigize mbona byafasha abantu kurushaho kwishima no kubyinira Imana ariko biriya n'ubundi ndabisanganywe ahubwo ntabwo inshuro nyinshi wenda babyinnye cyangwa se bariya bamfasha mu buryo bwo kubyina tuba dukunda kuba turi kumwe ariko bariya uhereye nko ku ndirimbo zanjye zo kuri album ya kane ndetse abo bariya wabonye bari no mu mavideo yanjye na ni ibintu biri serious n'ababyinnye navuga ngo banjye cyangwa se bo dufatikanya gukorera Imana bagakora buriya buryo ngiye nkubwije ukuri ntabwo kubyina mbizi buriya mba navuze uko mbigenza nanjye mba numva nakirebera mwibuka ko ari njye uri kuririmba mbura ukuntu mbireba nari mu nshingano zo kubikora aha ngaha ni mu murenge wa Boneza ni hafi ni ku Kivu ni hafi ya Iwawa ariko hari abandi banyarwanda hirya no hino bagukeneye bakeneye ubutumwa bwawe bakeneye kubaririmbira bari bagukumbuye bavuga bati biriya bintu bijyanye muri Kenya no muri Uganda natwe dukumbuye kongera yuko dutaramira hari ibitaramo uteganya gukora mu Rwanda vuba birahari n'ubu hano muri Rubavu hari igitaramo gihari mu mpera z'uko kwezi nihagira n'abandi bankenera n'ubundi nzaboneka ubwo ariko bivuga ngo nyine habonetse n'unkenera ahatari hano nabwo nagenda igitaramo cyawe bwite aba wateguye atari ibyo watumiwemo njye ntabwo ndatekereza gutegura igitaramo cyanjye bwite kuko ni ibintu bisaba uburyo buhagije kandi nabonye kuko umuntu agenda amara iminsi cyangwa se navuga ngo izina rimenyekana bisaba ngo ukore ibintu bingana nk'uko ungana hanyuma rero gukora ibintu bingana nk'uko ungana birasaba n'ububasha bungana nabyo mu gihe butaraboneka rero nyine ubwo mba nitabira iby'abandi no mwivuga butumwa ngenda negeranya ubushobozi igihe nacyo nikigera nzabikora umubano wa Theo bose babireba na ADPR itorero rye hajya avuga utuntu twinshi kugeza ubu bimeze gute byifashe bite kugeza ubu ngo umubano ukuntu uhagaze ngira ngo natekereza yuko njye ku giti cyanjye numva ari neza ariko nyine nane baravuze ngo ntabyera ngo de harimo n'utuntu dukeye hanyuma wigeze kuvuga ko ugiye gushyira hanze indirimbo ijana niba nibuka neza cyane ndabyibuka byahereye he byatewe n'iki wazishyize hanze kuki tutabimenye niba utarazishyize nze byatewe n'iki indirimbo ntabwo nazishyize hanze kuko njye narabivuze ni nabyo nkomeje nari navuze ko ngomba gushyira hanze indirimbo ijana kandi za video hanyuma nk'uko mubizi mu buzima busanzwe cyangwa se mu mibereho y'abantu habamo na ekonomi ikagenda ihinduka ntabwo umubare uragwira araho byageze birahagarara kandi igihe kitari gito kuko kugeza ubu mfite 71 inyinshi ziri mu mastudio hari n'izo nakoze ntarakurayo n'izo nteganya gukomeza gukora ubwo rero igihe umubare utaragwira ngo mbone mbipange nzifite ndacyategereje igihe cy'Imana Imana nimfasha zikuzura niwe muhigo nahize ngomba gukora nibura mfite ijana wigeze kuvuga yuko ngo gukora igitaramo bisaba uburyo bwinshi ahubwo tuza abahanzi benshi bo mu itorero rya bakora ibitaramo biremereye ari n'abana kuri wowe nta n'ubushobozi bafite ndetse bagakora ibitaramo mu mahoteli akomeye duhamya neza yuko ubarusha n'ubushobozi dukurikije ibyo tubwiye ufite utinyira iki gukora igitaramo kuki utagerageza gukora igitaramo cyawe nyine ngo abantu babone ko kuko mu bintu biranga umuhanzi uri professionnel yaba mu buryo ubwo ari bwo bwose agomba gukora ibitaramo bye kubera icyo bitinya ntabwo navuga ngo ndabitinya ahubwo wenda reka mvuge ngo kubera iki wenda mbitinza kuko ndabiteganya ntekereza ko urakoze cyane kumbwira uti ba bana kuri wowe tudukurikije uko watubwiye ngiye nkurikije abantu bose bagiye bakora ibitaramo ngiye ndi umuntu ufite umuryango ndeberera mu bigaragara
munini kandi mbona ko ngomba kuwitaho cyane hari giye nkora imibare yanjye rero nk'umuntu nk'umukuru w'umuryango nkabona nindamuka nshatse gushyiramo ikindi kintu cy'imbaraga hari ibintu bizasubira inyuma kandi biba bikaba bimeze nko guhimuka kuko ufite nk'abana biga ukabona bishobora kubahagarika mu kwiga kwabo numva nshaka gukora ibintu mbona ko nshoboye biri byo cyakoze mbonye umuterankunga nabikora ariko mu gihe mbona ntarabishobora njye nukubura ubushobozi bwabyo ntago nemera ko ari ugutinya kuko ntago naba ntinyikise ntinya ntago nakitabira n'iby'abandi hari umushoramari ufite amafaranga akaguhamagara akavuga ngo twateguye igitaramo cyatewe bose babiri yego ari cyawe wenyine ku giti cyawe ugashoramo amafaranga ye yego kubera tubwire ngo ni ubushobozi buke wabyemera ahubwo n'ubu nimba hari uwo muzi muduhuze wenda muri Noheli na Bonane dite tubaha igitaramo ubwo niko kuri kwanjye ko mbyumva ahari ntago nakanga naba nangira iki ukanyumaze kuvuga amagambo akomeye avuga ngo uheruka hano mu kwa kabiri kuri 2024 none wongeye kugaruka hano kuri ndetse mperuka mu Rwanda mvuya ndongera nanone nagutse mu Rwanda nja bivuze iki kuri wowe boneze iki kuri wowe nje byanyeretse ko hano urumva ahantu naherukaga nkahagaruka nanone ni nk'ikimenyetso cy'urukundo kandi ukabona abantu baracyakwishimiye kandi unaheruka kuri boneza nahise mafata nk'ahantu mfite abakunzi benshi cyangwa se mfite abantu bemera ibihangano byanjye cyangwa bemera ibyo nkora ikigaragara ni uko uburengerazuba bwose bafite abafana benshi hari ikintu kidasanzwe baba barabahaye oya ntacyo kandi nta n'umunsi ndagira wo kuhatembera wenda ngo mbe mazi n'umuntu musure bisanzwe niki wabonye iwawa kidasanzwe ku giti cyawe ese ubuzima bwa bamwe wabonye nawe wabuciyemo niki wabonye kidasanzwe niki wabonye ikintu nabonye iwawa kidasanzwe urebye nta kidasanzwe gihari ahubwo iyo umuntu atarajyayo ntabwo uko umuntu ahatekereza atarajyayo ariko usanga hameze iyo utarajyayo uba wumva ko ari ahantu hateye ubwoba njyewe numvaga ko umuntu uriyo ushobora gusanga wenda ari umuntu ubura nk'izuba rimwe ariko natangajwe no gusanga ari ahantu hari abantu basa neza hari isuku ubona abantu bafite disipurine noneho ubona bari mu mirimo yabo biga bari mu myuga bari mu bikorwa nje ntababeshyeje nabonye ari heza nahakunze cyokuza ntago nahakunze nk'uwajya kubayo ariko ako nahakunze abantu batekereza ko iwawa ari ahantu habi wenda bavuga bati bajyanayo abantu bananiranye hari umuntu ushobora kugira ibitekerezo wenda akagira ngo bajya kwirirwa babakubita ahubwo namubonye ari ahantu h'umumaro hakwiye kwamamazwa cyane abantu bakamenya ko ari ahantu ni ikigo cy'umumaro munini ndetse njyewe byankozeho cyane nuko ntabwo mfite uko nabisobanura ni ibintu nzongera ngatekereza urambwira iby'iwawa nkumva ndumiwe umwaka ushobora kuzarangira nta kindi kintu kinejeje nko kuba nabonye abana b'iwawa ni ubuhe butumwa wabahaye mu gihe wari uhari nk'umuntu waharirimbiye nk'umuntu wari wajyanyeyo umusita ubutumwa natanzeyo harimo ko nabemereye ko nzagaruka yo kubataramira hanyuma ubutumwa natanze ni ukubashimira yuko bemera kugororwa kugera ku rwego n'ababishinzwe babona ko umuntu ageze ku kigero cyiza agataha ubutumwa bukomeye nabakangurira ni ukuvuga ngo ntibazasubire mu byatumye baza hariya.